Njye na mama n'abo bana dukomeza aguye mu gico cy'interahamwe. Abafite ubuhiri, abafite amashoka, abafite intwaro zose muzi, baba bamwirayeho, abasaba imbabazi, abamukenyurira ibitenge, nyine urumva ibyo yarasigaranye. Njye ubwo mpita mpunga, mva ahantu yari ari mpita njya ku ruhande, ndabireba ukuntu biri kugenda, bwa bwana bwose bita bumufashe genda murekura njya ku ruhande. Ndangije bamuhuriraho, bamukubita impiri, bamukubita icyo bari bafite cyose barakimukubise, ahita amera nk'ucitse intege, aramanuka. Umuntu amuturuka inyuma afata ikibuye kinini akubita hano. Rero twagize umugisha wo kwakira inshuti zanjye, reka mbasabe banyegere mbavugeho Aloyizi ndetse na Liliane. Yesu ashimwe n'abavandimwe, Yesu abaha umugisha. Bakaba bakora umurimo w'Imana mu itorero rya ADPR, ariko Aloyizi mwamuzi ko ari umuyobozi wa Jehova Jire, kandi mukaba muzi ko nanjye ndi umwe mu babemera. Nkunda Jehova Jire nk'uko nawe ufite abanyamerika ujya ukunda, nanjye ni muri ubwo buryo. Yesu ashimwe. Ndibuka ukuntu nabamenye hashize igihe kitari gito, nagiye nshumba abantu benshi, noneho nkagira abantu biganye na Liliane, niko buriya nabamenye. Noneho harimo abantu biganye na Lili. Noneho hashize igihe gito baza kumbwira ati dufite umucuti wacu wabo barashize, ariko ategereje urubyaro, uzamusengere, ukomeze ujye ufatanya ubyibuke tumusengere n'umutware we Aloyizi. Abo ngabo bigenda gutyo. Hanyuma ikindi gihe hakaba ari umucuti wanjye nanone wabaga muri Jehova Jire, waje gutanga ubuhamya no kwigisha hano, aravuga ati tugiye guhemba. Yesu ahabwa icyubahiro. Nta kintu kiryoshye nko kumva icyifuzo ugahita uhura n'undi uvuga ngo tugiye guhemba. Ni ibintu byiza cyane. Nese numva Imana, buriya abarokore barakundana. Yesu ashimwe. Haleluya. Numva hashize imyaka numva nguwe neza. Numvaga iyo myaka yose yo gutegereza, numvaga ishimwe ari kugira ngo byibura aho abandi bagiye bazakikira abantu, babona abana, ntihagire kubura ababo, noneho ntibagire n'urubyaro. Kandi na Aloyizi nawe ari same. Ndashimira Imana rero ko igigira neza, igafata ahari hasa nkaho hari itara risigaye. Burya ngo mu gihe cya Samweli n'umutambyi Eli ngo itara ryari ricyaka, so itara ryasigaye ari ryo Aloyizi na Liliane, kuko ryari ricyaka. Uyu munsi bafite abana beza, Imana yabagiriye neza cyane. Rero ndabizi ko mubazi, ni inshuti zacu, ariko byari ngombwa ko mbababwira kugira ngo ntabwo ari abantu gusa twabonye kuri YouTube ngo bazi batanga ubuhamya, n'abantu tuzi kandi tuzi n'ubuhamya bwabo. Ni karibu muri Women Foundation. Murakoze. Amina. Mugenda musa rero noneho. Yesu abaha umugisha, tuguwe neza kubakira. Muraho neza. Muraho. Ndumva ninjye ugiye gutangira kuvuga. Ndavuga mu minota mike y'undi mwanya mumuharire. Amazina ni Uwamahoro Liliane nk'uko babivuze. Ngira ngo si ubwa mbere tugiye gutanga ubuhamya hano, ariko ibya Yesu bihora biryoshye, bihora ari bishya. Niyo mpamvu kubivuga natwe bitaturambira, kubera ko hari ibintu yakoze bifatika. Njyewe ubahagaze imbere muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ntabwo ndi bujye mu bintu byinshi. Nari mfite imyaka 8 buraho ukwezi kumwe, kuko nuzuza imyaka ku itariki 15 z'ukwa gatanu. Hanyuma nabaga mu muryango, ababyeyi, abavandimwe. Umuryango wanjye twari abana 6, njye nari umwana wa 4. Hanyuma muri Jenoside bya mbere yaho ntabwo ndi bubijyemo kuko ni inkuru ndende. Muri Jenoside ku itariki 7 iwacu baratubwira ngo niduhunge. Ubwo bari baraye batubwiye ngo nitwambare, abana turara twambaye, ariko mu gitondo twisanga twabikuyemo byose kubera ko tutari tubimenyereye. Hanyuma mu gitondo baratubwira ngo nidufate ibyo dushoboye hanyuma duhunge. Dutangira urugendo rwo guhunga.
hanyuma tujya ahantu mwa bene wabo na mama, hanyuma tugezeyo tuhamara iminsi. Papa wacu ahita avuga ngo ntabwo ndi bukomeze kuguma hano, reka nsubire mu rugo njye kubashakira. Twari dutuye hano hakurya i Masoro muri Ndera. Hanyuma aravuga ngo reka nsubire mu rugo njye kubashakira ibyo kurya n'ibyo kwambara. Agaruka mu rugo, hanyuma mu kugaruka ahita ahura n'interamwe zari zaramubuze, bahita baramwica. Uwaduhaye ubwo buhamya yaratubwiye ngo yamubonye ku nzira bamubambye. Amakuru turayamenya, hanyuma aho twari twihishe n'ubundi baza kuhatera, biba ngombwa ko dukomeza urugendo. Ndimo ndavuga nihuta, ni ubuhamya burebure. Uko ngenda nkura, ngenda ntekereza ko ibyo bintu ahari ari byo narose, ariko nkibuka ko byari byo, amaso yanjye yabibonye. Hari ibintu ngenda nkabaza abavandimwe twari kumwe icyo gihe, nkababwira nti ariko ibi bintu ko mbyibutse byarabaye, bakambwira ngo byarabaye. Nabonye abamama bapfa, mbona abapapa bapfa, mbona abana aho hantu twari turi. Hanyuma mama dukuramo, dukomeza urugendo, tujya mu bandi bene wabo. Ni inkuru ndende. Hanyuma igihe kiza kugera, twari ahantu ku kiliziya yitwa Igishaka, ku bahazi. Twagezemo ari mu mugoroba nka 11:00, twinjira muri iyo kiliziya. Hanyuma hari harimo abantu benshi barimo gusenga. Mama wanjye aririmba indirimbo kugeza uyu munsi ntabwo nyikunda. Iravuga ngo uko wayoboye Abisiraheli ukabambutsa ya nyanja itukura, ukabageza i Kanani, mana utuyobore. Ntabwo iyo ndirimbo, ntabwo nyine iyo nyiririmbye mpita nibuka ishusho ya mama ahantu twari twicaye, twari hafi y'umuryango, ko twasanze iyo kiliziya yuzuye. Murambabarira, nkigera hano urumva ku kiliziya hari hateye ibiti, hari igiti nsanze hariya hanze. Ibyo biti byari biteye kuri iyo kiliziya. Oderi yabyo iyo ngezeho za image ziragaruka. Nari ntegereje umutware arimo guparika, nisanga mpagaze munsi ya cya giti. Nshatse ahantu nkungira ndahabura, numva mu mutwe birivanze, ariko byose ni amateka yacu. Iryo joro twaraye aho ngaho, mama wanjye yarayavuga ishapure, twari abakatolike, turara dusenga amasengesho ashoboka. Hanyuma mu gitondo yari yahunze yambaye ibitenge byinshi, kubera umva yari yahunganye abana benshi. Hari abo ku musozi w'iwacu, hari n'abacu. Uko tugenda kuri bariyeri bagenda bamukuramo kimwe, ariko imbere yari yashyizemo ikanzu. Yari afite n'amafaranga, akajya agenda yigura ku mabariyeri. Ni ibintu byinshi ntabwo nabivuga nonaha. Hanyuma kuri uwo munsi wa nyuma, mu gitondo cyaho ahantu twari twaraye, mama turamubwira ngo turashaka amata. Njye nari nanamuzengereje, urumva twari twaramenyereye kubyuka tugira ikintu dufata. Mu gitondo ndamubwira ngo ndashaka amata, ku buryo na n'uyu munsi byatumye amata iyo ngiye kuyanywa ndabanza nkabitekerezaho, kubera ko hari igihe nayashatse sinayabona. Ndamubwira ngo ndashaka amata kubera ko twarayabonaga iwacu. Abuze uko atugenza, ajya hanze, asohoka muri ya kiliziya, ajya hanze, asanga interamwe zafashe nyine inka. Arabahendahenda aravuga ngo mwambare mukampa ibigozi 2 by'amata, ibikombe bya kigozi, ngira ngo murabizi. Amuha ibikombe 2, kimwe urumva ninjye nari namuzengereje, ku buryo hari ijambo yambwiye, yarambwiye ngo mana yanjye, kera imbere yajyaga ambwira ngo sogokuru mbere yuko apfa ngo yaramubwiye ngo muzapfa mushire ngo hasigara akana kamwe. Noneho akajya ambwira ibintu binduta, akajya mu masambu akanyereka ngo imbago naha, birangirira aha, bitangirira aha. Akajya ambwira hari menya yarazi ko ari ngiye uzarokoka. Akavuga ngo mana uzambabarira akana kanjye ntikazabura ibyo kurya.
nuko hanyuma aduha amata, maze kuduha amata ahita avuga ngo reka dushake uburyo tuva kuri iyo kiliziya dufate umuhanda tujye mu bice by'iwacu. Hanyuma abona umugabo aramubaza ati wandangiye umuhanda ushobora kungeza i Masoro? Kumbe uwo muntu abajije ni Interahamwe. Umugabo amubwira ati ngwino nkubwire, ati ndagucira, ati ndabanza nkugeze kuri Senide. Kumbe kuri Senide ni ikizu biciraga haba. Tumanuka twiruka tuzi ngo atujyanye, yumvishe Senide yumva na ahantu azi, aravuga ati ndahita amanuka ngeri iwanjye. Tumanuka twiruka twumva ko nyine tugiye. Ubwo babana mama uyo bamukururaga kuri bariyeri bamusangaga bose. Njyewe ntago nzi ikintu cyankoreshaga, nahitaga njya ku ruhande, ntago najyaga musanga. Hanyuma ndangije tumanuka twiruka, wa mugabo aratubwira ati nimwirukanke cyane. Kumbe uko turi kwiruka hari mu gitondo kare nka saa 12 saa moya gutyo, uko twiruka turi gusanga aho abishi bari. Tukimanuka icyo gihanda tugikata mu ikorosi tuba tuguye kuri bariyeri. Abandi bantu twari kumwe bakuru babibonye, harimo umumama umwe yarahetse murumuna we ngiye kubona ko narabirebaga nabaga ndi hakurya y'umuhanda, mpita mbona cuncumutse mu mugunguzi wari urahariruka. Nge na mama n'abo bana dukomeza aguye mu gico cy'Interahamwe. Abafite ubuhiri, abafite amashoka, abafite intwaro zose muzi, baba bamwirayeho, abasaba imbabazi, abamukenyurira ibitenge, nyine urumva ibyo yarasigaranye. Ngewe ubwo mpita mpunga, mva ahantu yarari mpita njya ku ruhande, ndabireba ukuntu biri kugenda. Bwa bwana bwose bita bumufashe genda murekura njya ku ruhande. Ndangije bamuhuriraho, bamukubita impiri, bamukubita icyo bari bafite cyose barakimukubise, ahita amera nk'ucitse intege, aramanuka. Umuntu amuturuka inyuma afata ikibuye kinini akubita hano, agwa yubitse inda. Aguye yubitse inda, ndabibona nyine ko ubwo twatwana indi Interahamwe ihita hari icyo kizu, bafata babana bacukubita umuhoro banaga mu cyobo cyaraho, bakubita umuhoro banaga mu cyobo cyaraho. Babana bose babamarira amaho. Ngenda mpagarara ku ruhande ndabireba. Noneho ya Interahamwe iragaruka, kubera ko yatabazaga ababwira ati murimo muranyica kandi ngiye ntabwo ndi umututsikazi, ngewe iwacu ni ibyumba, ntabwo ndi uwaho. Urumva arangije tukigeraho hari abantu iwacu bari baragiriye neza muri za mpunzi zahungaga, baraza babaha icumbi. Aho hari harimo umumama wari utwite, abaratubonye, atubonye indita imufashe ahita ajya muri shitingi yabo kugira ngo agiye kubyara, ajya no kubwira abagabo mu kubahuruza. Noneho bagarutse, ya Interahamwe yamaze kwica abana, imaze kwica mama, wa mugore arababwira ati ariko uwo muntu mbere yuko agenda, uwo mumama mwishe muramurenganyije. Ahita akora ku kaguru, sinzi ahantu ngo bakora, bakumva ko umutsi utera, basanga byarangiye. Ndavuga ngo wa mumama yapfuye. Narahagaze ndeba imbere, ndeba inyuma, ndeba iburyo, ndeba ibumoso, ndavuga niruke ndakora iki? Hari indirimbo turirimba bavuga ngo ijoro ryamwiriyeho ngo abura umufasha. Ndahagarara, noneho ya Interahamwe iragaruka irambwira ngo wowe wari uri kumwe n'uriya mu mama. Ndambwira noya, kwihakana umubyeyi wakubyaye. Ndamubwira ntabwo ari mama wanjye, uriya mu mama yantoraguye mu Bisheke Nyacyonga. Kuvuga Nyacyonga, abo bana bizo mpunzi bajyaga ngo baza bahunga, abana benshi batakaye mu Bisheke, niko najyaga numva babivuga. Sinzi ahantu ubwo bwenge bwavuye mpita mbivuga. Ndavuga ngo uriya ntabwo ari mama wanjye, yarambonye maze iminsi 3 mu Bisheke, aravuga ngo ngana n'abana banjye ngo ino nkwitwarire. Ahita aramfata, noneho anjyana mu bana be, nuko nahuye n'uriya mu mama. Atoke atubwo nitoraguriye akana ngo ino nkutware. Afite ibyo amaze gukorera kwicisha abavandimwe banjye na mama aho ngaho. Ubwo izindi Interahamwe zirutse zijya gufata babandi twasize ku kiliziya, hari abari kuza badukurikira, babirayemo bariho barabica. Induru, imiborogo, abantwaye muri shitingi.
angejeje muri shitingi abwira umugore we ngo nta mwana bagiraga, ngo aramubwira ngo uyu mwana ntumuhe ibyo kurya, ngo amaze iminsi 3 atarya, umuhe icyayi na biswi. Abarabimpaye ntangiye kubirya, ariko nkumva induri hirya impande zanjye, nkavuga nti nanjye baranyica. Noneho muri uwo mwanya ngiye kumva numva ubuntu arasuhuje, ahita avuga ngo ndashaka umwana uri hano, ngo mumaze kumwicira mama we n'abavandimwe be, mumpe umwana uri hano. Avuga nabi, ubwo burangica, ndavuga amaze kumubeshya ko atari mama, none arantanze. Ako kanya ahita avuga ngo ahamagara amazina y'abana b'iwacu bose, ntiyarazi uwasigaye uwo ari we. Arahamagara na umwana wa 4, mba nditabye, ati sohoka. Ndasohoka, ngeze hanze ahita ambaza ngo ari njyewe n'uyu mugabo wagutoraguye ninde ujyana nawe. Ndambwira yantera hamwe, niwe ntago nkuzi, ndajyana n'uyu nguyu nzi. Ahita mfata ukuboko, atumaze kumwicira nyina, none urimo uravuga ngo, ahita afata akaboko kanjye, ahita anyirukankana. Amahirwe nagize urumva ntabwo yibutse ko namubeshye, abaranyirukankanye, ahita njyana muri shitingi yawe. Turagiye tubayemo uwo munsi, hari mu gitondo urabyumva, ahita haragwa imvura, abantu ubwo niko bariho barabica, abiruka muri ya nkambi, ariko tukajya twumva amasasa ariko ntaza ahantu ava. Hanyuma bigeze mu masaha nka saa 8 gutyo bishyira saa 9, barambwira ngo tugiye kugenda, kubera ko ngo inkotanyi ziri kurasha aho hantu, kubera ko bari kubona ko bari kwakorera ubwicanyi. Niko uwo mugabo yambwiye. Arangije ahita afata agafuka ankorera udusaka, niba ari udusaka ntabwo nibuka ikintu yankoreye, ariko yankoreye akantu ku mutwe. Arangije aho hantu abantu bose bavuye muri ya kiliziya, benshi babiciye aho ngaho, kuko abenshi twabacagaho bari gihorogoma, bakiri gutaka kubera ko bari batarashiramo umwuka. Mbonamo n'abantu narinzi. Noneho ahita dufata umuhanda, wa mubyeyi nababwiye yahise abyara, twamusizaho. Kumva ntitwaye dushoboye ko tujyana, duhita turakomeza dusubira mu bice by'iwacu. Nihuse ntago nababwira urugendo nagenze. Ngeze ku musozi w'iwacu turaharara, bukeye mu gitondo uwo mugabo urumva ntiyari bushobore kwinjira mu nzu wacu ko papa yari yarasize hafunze. Abaturage baho ngaho baravuga bati twari tuzi ko bashize, none nawe uyu mwana avuye he? Barangije ngiye kubona mbona haje imodoka, birara kuri ya nzu, barapakira iby'iwacu mbireba mpagaze, bagashaka kunyica. Mugabo akavuga ati mwangiriye nabi, mwanze kuncumbikira, se w'uyu mwana aranyemera, aranyakira n'umuryango wanjye, uyu mwana azapfa ntakiriho. Umugabo ndambararaho, mpagarara haruguru y'inzu y'iwacu, barayisahura, barayirangiza, barangije barayishumika, barayitwika. Urumva niho nari mfite ubuhungiro bwo guhita njya n'uwo mupapa, barahatwitse barahasenya. Cyokoza ibikuta bisigara bihagaze, ariko amabati n'ibintu byose babitwaye. Umupapa burahanshyira, dusubira ku baturanyi bandi aho twari turi, bakajya barara andaririye. Hari ijoro rimwe ntazibagirwa, yandaranye muri toilette, bari kuyizenguruka bashaka kunyica. Yari afite umuhora, aravuga ati muzamwica uko nanjye nabishe, ntago uyu mwana muzamukoraho. Abonye ko bazanyicira kuri aho gasozi, arambwira ati reka hano hantu tuhave, bazahakwicira. Tuzamuka mu bice bya Kimironko, naho tuhaba iminsi. Igihe kiragera dukomeza na za Kicukiro. Nagenze urugendo runini, ndananirwa, ntoboka ibirenge, ndwara malaria. Wa mugabo arakomeza, hari aho yageraga akampeka, turagenda, nza kwisanga twageze Kicukiro kuri Eto. Hanyuma n'urugendo rurerure, mbona turi kuzenguruka Eto. Bwa mbere turahita, bwa kabiri mpita mbona umuvandimwe wo kwa data wacu. Hanyuma aramubwira ati se ko igihugu cyafashwe wambabariye ugafata uyu mwana? Umukuru wanjye arambwira ati nanjye mfite abandi bana nahunganye, simbona aho mushyira. Arongera turazenguruka, uko twazengurukaga aho twajyaga baraduhindaga tukagaruka. Tugarutse muri iyo aho twongeye guhura, ahita amubwira ati wambabariye ugafata uyu mwana batamunyicana koko. Wa mukuru wanjye abuze uko agera aramfata. Hanyuma urumva agiye ibyo ku musozi wacu, ubu bimwe narabyibagiwe, nari meze nk'akaradiyo. Wankoragaho wambaza nkabivuga byose. Atangira kumbaza, urumva we ntiyari ahari, yakoraga muri golfe, yabaga za Gacuriro. Atangira kumbaza amakuru y'iwacu.
noneho navugaga nk'akaradiyo nkavuga ibintu byinshi nkumva nibwo ndimo ndaruhuka kuko amayimaje yakomezaga anca mu maso. Ageze aho amfunga umunwa arambwira ati ceceka batakwica. Wa mukuru wanjye aramfata turahungana tuza kugera igihe tuza no kujya muri stade, niho inkotanyi zaje kudukura zitujyana i Ndera mu nkambi. N'urugendo rero nasimbutse ibintu byinshi. Hanyuma tumaze kugera i Ndera bangombwa ko bavuga ngo abana bose b'imfubyi babatware muri orphelinat. Njya muri orphelinat magirira umubabaro mwinshi, ariko umubabaro nari mfite kwigunga kwinshi. Aho twari turi muri orphelinat habaga hari abana benshi b'imfubyi ariko bafite abavandimwe babo, asanga yahunganye karumuna ke, undi yavunganye gasaza ke, je nkabona ndi njyenyine nkigunga babara. Nta n'umwana n'umwe narinzi. Batwimurira mu yindi orphelinat baje kunsura ndababwira nti ngiye nzatoroka ntabwo nzahaguma. Hanyuma nza no kuyitoroka koko mvamo nsubira aho twabaga mu nkambi, mbwira umumama wari uhari w'umupapa n'umumama ndababwira nti munyiyandikisheho nibaza kubaza abana b'imfubyi muvuge ko muri ababyeyi banjye. Nuko bantwaye nsubira nyine muri mu nkambi kugeza igihe cyaje kugera kwa data wacu bari 7, hapfa 3 n'ababyeyi babo hasigaramo 4. Mumwe muri abo nibo twaje kubona nyuma, baramfata barantwara barandera. Hanyuma jenoside irangiye mama yavukanaga n'abana 7, murumuna we yari yarashatse yarabyaye abana 3 na musaza we nawe yari yarashatse. Abo bose kwa mama barabica bose barashira. Kwa mama ninjye wagiye kuzungura, nta muntu uvukana na mama ubaho. Hanyuma kwa papa nyine ubwo nabo 4, uwa 4 wari uriho umukuru muri bo ejo bundi muri 2024 nawe yari ipfiriye, ubwo mbasigaranye ari 3. Nagenze urugendo kubivuga mu minota iyi ntabwo byoroshye, ariko urwo rugendo nirwo nagenze muri jenoside. Amaso yanjye yabonye ibintu byinshi. Nyuma yaho najyaga ndara mbona abantu, nkabona abantu bari gupfa bari gutaka, noneho mu rugo bakayoberwa uko bangenza, bakarara bansasiye ibyatsi binuka. Nkarana mbona udukecuru, nkarana mbona ibintu bibi kubera nyine amayimaje y'ibintu nabonye. Nta muntu nari mfite uri bumbwire ngo uwo mukuru wanjye nawe yari gisenzegera ikiraho ntacyo yari bumfashe. Agize ngo arashatse ashaka umusirikare, nawe ntiyabaga mu rugo. Njyana nawe gushaka nyine tubana aho ngaho mu buzima bugoye, nta kintu na kimwe banyimye bagifite. Kujya kwiga byari bigoye kubera ko uwa mbere ndawiga, uwa kabiri kugeza mu wa 5 niho nahise nitekerezaho, nibuka ko ntagira ababyeyi, nibuka ko ntagira abavandimwe, nkabona abandi bana baze kubasura ku mashuri, ngiye nkabura umuntu nsura. Ntangira kugira agahinda, ntangira gusubira inyuma mu myigire yanjye. Mu wa 5 mu wa 6 nkomeza secondaire, ariko ngeze aho nari mfite principe ivuga ngo ntabwo nziyandarika kugira ngo ntazastukisha izina rya papa wanjye. Bakavuga ngo akana kagasasira kasigaye kigize ikirara, nzabiharanira mpaka izina rya data ritazatukwa. Kandi Imana iramfasha kugeza igihe nakirijwe, niga gusenga, niga kubwira Imana iby'umubabaro wanjye. Kimwe mu bintu byamfashije ni ukuba responsable, kuba nari umuyobozi w'abandi bana ku ishuri, nkajya nakira ibibazo by'abana bafite ababyeyi. Nza gusanga ahubwo jewe ntabwo ibibazo byanjye bikomeye, ahubwo babana nibo bafite ibibazo. Ntangira kuba mama wabo, ntangira kujya nakira ibibazo by'abana. Hanyuma Yesu agenda anyomora gake gake. Ikintu cyari cyaranze gukira ni igikomere cyo kutagira umuvandimwe. Nabonaga abana benshi ari imfubyi, twabaga muri ARG, nkabona ntacyo bitwaye, ariko nkagira igikomere cy'uko ntagira umuvandimwe. Bikanyica, nkavuga ngo byibura iyo ngira musaza wanjye. Nafite agasaza kanjye twakurikiranaga, twakundanaga cyane, ariko cyanga gukira. Maze gukizwa ngenda mbwira Yesu, ndamubwira ngo nutankiza nzapfa, ko byaje kumviramo kurwara umutwe. Ngeze mu wa 6 secondaire nkajya ntubwenge kubera ako gahinda.
hanyuma igihe kiragira mfata amasengesho mbwira Yesu, ndamubwira ntuzankize, baramvuje muri Bosco Sociale, baramvuze hari hashigaje kujya Indera, mbwira Yesu ngo uzankize iki gikomere cyo kutagira umuvandimwe, niyakire ibyabaye. Yesu yokabyara icyo gikomere arakinkiza, numva ndorohewe, numva kubitekerezaga gusa egari guhita ndira. Nabaga ndi mu rusengero nirwaga ndira bakagira ngo nugufashwa kubera wa mubabaro wo kwibaza ngo nta muvandimwe ngira. Ariko Yesu araza icyo kintu aracyomora, ndamushimira ko ari umwami mwiza, yarakoze, ndamubashimiye, yangiriye neza. Hanyuma soza ndashima Imana ko yanyigishije gusenga, nkashobora kwiga gusenga, nkamenya uburyo nshobora kujya kubwira Kristo iby'imibabaro yanjye. Yampaye ijambo rivuga ngo nzakwigisha, nkwereke inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Iryo jambo ryarantunze kugeza na n'uyu munsi, iyo binyobeye ndagenda nkabwira Mwuka Wera nkamubwira ngo warambwiye ngo uzanyigisha, ibisimba ishoboye ariko nyigisha. Imana ibaha umugisha, ni ibintu birebire ariko muri makeya Imana yampaye kwiga, ndangiza kaminuza, Imana iranyubakira. Reka mbabwire, uzi kuba warabaye imfubyi, warasigaye ukabura n'urubyaro, ntago byari byoroshye, ariko Yesu yabanye nanjye kugeza igihe yaduhereye abana. Mureke dukomere kandi dukomere twiyubaka. Yesu abamugisha. Sinaho tuzakirira n'ahantu hatagerwa ibibi n'ahantu twabigira naho mw'isi ijuru niwa wabizera naho n'isi naho ijuru niwa wabizera. Nitwa Bikorimana Aloys, nashakanye n'Uwamahoro Liliane, dufitanye abana 4, tumaranye imyaka 15. Yesu yatugiriye neza, haleluya. Nimubona hari ukuntu tubivuze tukagira amarangamutima, ntago ari uko tutari muri wirira, mureke amarangamutima n'amateka yacu nta kibazo. Njyewe rero muri jenoside yakorewe Abatutsi ntago nari ntuye i Kigali, iwacu hari mu giturage cya Kamonyi, hawuze yitwa ari Kayenzi. Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye njyewe mfite imyaka 11. Mu by'ukuri mbabwiye ngo hari ikintu nari nzi ku byerekeranye n'icyo kintu, na ya mateka bajya bavuga, njyewe nta kintu nari nzi. Nari umwere, nabonaga turya tukaryama, nkabona tubayeho, nkabona nta kibazo. Ariko umunsi umwe ngiye kubona mbona papa nka saa 8, tukabona papa ntago ameze neza. Tukabibona n'abandi bana, navukanye n'abana 7, tukabona hari ukuntu atameze neza, tukabona hari ukuntu yabuze amahoro. Ageze aratwegeranya, aratubwira ngo turye, turarya, aratubaza ngo murahaze, tuti turahaze, ati nibabongera ibindi, tuti bamwe bati sawa, abandi bati turahaze. Arangije aratubwira ngo rero bana banje, buri muntu wese nafata icyo ashoboye, hanyuma duhunge tugende kuko bagiye kutwica. Iryo jambo, iyo image ntabwo nshobora kuzayibagirwa. Kubwira umwana mutoya, urumva njye nanjye nari uwa 4,
munsi yanjye hari abandi, buri wese yahise abura icyo akora, ukareba ugukurikira, ukareba ukurikira, umuntu wese abura uwo bajyana, ariko nta yandi mahitamo, duhita tugenda nyine. Mfata murumuna wanjye, twari abahungu turi babiri, duhita tugenda. Cyakoze duha umuntu aramubwira ngo aba bana banjyanire, tugenda uko nguko. Turagiye, tugeze ahantu twari turi dusa naho twihishe, bya bindi by'abana mu by'ukuri twumvaga ari imikino, twumva twitemberereye, batubwira ngo mwihishe, urumva ntibatubwiye, bamwe ntibadusobanuriye, nta waduteguye, twaba tunihishe, ukabona turashondana nk'abavandimwe, tukanaseka, tukumva ni ibintu biri aho ngaho rwose by'imikino, ndetse tukanihishura, tukajya turunguruka tutaramenya ukuntu ibintu bimeze. Ariko ibintu biza gukomera, natwe abana turabibona. Rimwe igitero kiraza kiratuzamukana, tugera ahantu hitwa mu Bibare, bari biciye abantu. Ubwa mbere nari mbonye umuntu wapfuye na murumuna wanjye, hanyuma tubona abantu begetse ku mikingo, abandi barareta ku mikingo bameze ukuntu, wareba umuntu ukabona ntago byoroshye. Twebwe nk'abana turisobanurira, tubona ko abantu barimo gupfa, ariko tutazi ngo hari gupfa nde, hari gukira nde. Mu by'ukuri ibintu biba bibi, tuza kongera guhura n'abavandimwe bacu, nabo tuza kwikusanya, turongera turahura twishe. Ntiyabakiri njye na murumuna wanjye na bashiki bacu turahura. Hanyuma tuza kumva inkuru itubwira ngo Gashumba, papa yitwaga Gashumba, twumva inkuru, twumva aravuga ngo Gashumba nawe bamwishe, ngo Gashumba nawe bamwishe, kumva umuntu avuze ngo Gashumba ngo yapfuye. Nuko mama araza arabikonfirima, aratubwira ati papa wanyu yapfuye, namwiboneye. Turabyumva, twumva ibintu ntago byoroshye, twumva ibintu bitangiye gukomera, turimo turavunagura kugira ngo tugere ku musozo. Hanyuma ibintu bijya gukomera, murumva byabaye urugendo rukomeye, kuzamuka, kumanuka, kwihisha, barababonye, barabazamuye, barabaretse, ibintu nk'ibyo sindi bubijyemo. Ariko ibintu bijya gukomera mu by'ukuri, tubona ko ibintu bitoroshye, ubwoba buratwica, baratwegeranyije, batwegeranya turi abana benshi ku musozi twari turiho, tukajya kubona tukabona igitero kizanye nk'abana 10 gishyizaho, tukabona ikindi kizanye nk'abana 20 gishyizaho, tubona natwe tubona tubaye abana benshi cyane. Baratubwira ngo mwabana mwe rero ngo turashaka kubahungisha tukabajyana i Kabgayi. Ariko ukumva ntabwo uzi ukuntu bimeze, urebye ukuntu bafite imihoro, urebye ukuntu bafite impiri, urebye ukuntu basa, urebye ibintu bambaye. Baratubwira ngo bagiye kuduhungisha, ngo batujyanye i Kabgayi. Nari mfite mushiki wanjye wa Bucura, yaragiye kuza nk'imyaka 4, yitwaga Claudine. Agira ubwoba bwinshi cyane, kandi kari akana gatoya, gahita kankuraho, karamamagara, karambwira ngo numashaka ibiryo, ngo ndashaka ibiryo, ngo wampaye ibiryo. Noneho kubera ukuntu twari turi muri situation mbona itoroshye, mpita numva na kamera by'abantu numviraje, mpita mubwira ngo ceceka, gahita gaceceka. Ako kanya bahita batubwira ngo nimujye imbere. Tujya imbere, turagenda, batwerekaga ngo imodoka iri budutware, kumbe batwerekaga imodoka y'ahantu basenye, banishe abantu babamazeho. Icyo kimodoka nyine nacyo twakireberaga kure, bakatubeshya ngo nicyo batujyanyemo. Turagenda, tugeze ahantu kuri centre imwe, njyewe numva umutima umbwira ngo ntabwo mugiye Kabgayi. Ndahagarara kuko twari abana benshi, mfunga feri, abantu bose bancaho, baragenda, ndakomeza ndahagarara, bancaho n'aba bantu babashoreye, barabashorera, baragenda, mbona ntibambonye, nsubira inyuma, kigongogongo, ndabacika. Ariko inyuma hari hasigaye intera hamwe imwe duhuye, irambwira ngo abandi ko bagiye usigaye ute? Ndambwira ntacyo, ninyereka inzira ya hafi, nirukanke nimbatangeyo. Koko ahita ambwira ati ca ahangaha. Mpita nca ahantu hafi, mpimiranya na ya modoka, ndiruka mbatangayo. Ariko ngezeyo mbona
imodoka ntabwo ari imodoka mu by'ukuri. Yego twavukiye mu giturage ariko nabonye imodoka bitari nomo. Ako kanya uko nabiketse njyewe mpagarara ku nsina ndabitegera, ngiye kubona mbona babagejeje ahantu ku cyobo. Mpita mbona interahamwe itangiye kubwira abana bari bari aho ngo mwese ngo ku murongo. Ndabyibuka murumuna wanjye yitwaga Mutabazi, yari afite ako kana kambwiye ngo karashaka ibiryo kitwa Claudine, bahita bamubwira ngo ishyiramo uwo mwana. Agira ubwoba afatira ku cyobo, agize ubwoba umwe ahita amukubita imiri gutya ahita arekuriramo. Mpita mbona ko mushiki wanjye bamushyize mu cyobo. Mu gihe nyizu yaza ngiye kubona mbona nabo babashyizemo, mbona n'abandi bana babakubisemo, abana bararira, abana bakwira imishwaro, ugiye ushatse gutoroka bagakubita agahita agaruka, abana nta n'umwe wigeze abacika, bose babashyira mu cyobo. Ahantu nari munsi y'icyobo hafi yacyo numva imiborogo myinshi, hari ukuntu baborogaga bari mu cyobo, nkahita numva amajwi yabo birahirita, nkahita numva arimo kunsanga hejuru. Umutima umvamo, ubwoba buranyica. Muri icyo cyobo hagiyemo abana benshi, njyewe hagiyemo uwo mushiki wanjye mutoya wa bucura, hajyamo na murumuna wanjye Mutabazi na bashiki banjye babiri, uwo nkurikira n'umutoya kuri njyewe. Mburaho njya, nkumva nanjye nabiyereka, ariko by'amagara umuntu wese asamaye. Ndakomeza ngumaho, baragenda. Biza kurangira haje abantu baza kubakuramo, ariko namwe murabyumva, abana b'impinja babanjemo bose bahise bapfa, kuko abakuru bakoze ikintu kibi, babanzamo impinja bakurikizaho abakuru. Urumva umwana wese w'uruhinja na wa mushiki wanjye mutoya yahise birangirira aho ngaho. Baza kubakuramo, haza abantu babatabara, basanga benshi bapfuye, havamo bakeya. Muri bake havuyemo babashiki banjye babiri, havamo na murumuna wanjye Mutabazi, hapfuriyemo uwo nguwo wa bucura, asigaramo. Ubwo turahura, ariko nabo kubera bahise babanagaho ibibeto, mushiki wanjye agatuza kari kabaye ukuntu kubera ikibeto cyatemye ahantu, na murumuna wanjye. Donc buri wese afite igikomere, ubona n'ubundi ubuzima nta hantu ari bujye kwivuza. Turongera turahura, turarebana, mbona n'ubundi nta buzima bafite, mbona ni ibibazo mu by'ukuri, ariko turakomeza turastragoringa, turagendana. Ntitwagendanye igihe kirekire, nyuma y'uko babataye mu cyobo, noneho ibintu byaje gukara, baravuga ngo babana banaze mu cyobo ngo bavuyemo. Interahamwe zirarakara cyane, ariko bararakara cyane. Ubwo hari ahantu twageze kuvuga ngo urirukanka ukabona ntabwo biri bukunde mu by'ukuri. Baraza bahita batubwira ati rero mugomba gupfa uyu munsi. Hanyuma baduha tiyoda rero ntabwo ndi bubone uko nyivuga. Hari umuntu wambwiye ngo uzayishyire mu cyongereza, ndababwira nti tiyoda nyine. Tiyoda ni umuti banywa baguha ugapfa, ntabwo urokoka, ni umuti mubi cyane. Bakunda kuwutera, ni umuti wica udukoko two mu myaka, inyanya, ababaye mu cyaro cyangwa abahinzi. Ni uwo muti, niko bawushyiramo amazi ukica ubukoko. Hanyuma barayiduha. Bayiduhaye kubera amagambo batubwiraga, bakatubwira ntabwo muziga, ntabwo muzajya mu misa, nta hantu muzajya, turi abana batoya. Ndabyumva kubera ukuntu twari tumaze no gustragoringa. Mbona abashiki banjye baravuye mu cyobo bameze nabi, mbona na murumuna wanjye nawe yaracumbagiraga kubera icyo ibintu byamugoyeho. Ndababwira nti rero nimureke dupfe tuveho, n'ubundi ntacyo tuzamara. Numva sinzi aho izo mbaraga zaturutse. Ndababwira nti mureke dupfe, kandi mureke dupfe. Mpita mbwira uwaduhaga tiyoda, ndababwira nti yiduhe tuyinywe. Arayiduha, aduha n'uducupa two kugabanyamo, arayitugabanya. Ndangije ndababwira nti humura ndabigukorera. Mbwira murumuna wanjye na bashiki banjye, ndababwira ati mureke dusenge. Igihe cyacu kinini
muri jenoside, cyabaga ari igihe cy'ubwoba, cy'amasengesho y'ubwoba, akantu kose gakomye mureke dusenge, tugapfukama tukagera gute. N'icyo gihe turavuga ngo nimureke dusenge, turayigabagabana tiyoda, turangije turasenga. Turangije gusenga ndababwira ati ngaho nimureke tunywe. Tugiye kunywa murumuna wanjye agira ubwoba, na gashiki kanjye gatoya kakurikirwaga na wa bucura waguye mu cyobo. Ikintu cyambabaje gikomeye, hari igihe ntanga ubuhamya umuntu umwegeze kumbwira ngo ntuzongere kukivuga, ariko ni amateka yanjye, nta n'ukundi kuntu nari kubigenza. Kariya gashiki kanjye gatoya gakurikirwa na bucura kanze kuyinywa, ndamubwira ntabwo ndi bugusige ku isi, ndamufata ku ngufu ndayimuha. Kwa kundi ufata umwana nk'umuha umuti burundu ukamuha akayinywa akiranguza. Na mushiki wanjye kuko yari mukuru nawe arayinywa. Murumuna wanjye nawe ndamubwira ngo nywa, arayinywa ku ngufu turebana, nayo ntarayinywa. Cyakoze nanjye mbe mfura, mpita myifata yose ndayinywa ndayimara, dushyira hari uducupa mu minota 30. Iratuzengereza turapfa, tubura aho tujya. Umwe agafata undi akamurya inzara, undi akamubwira ati mfata, undi akamubwira ati mfata mu nda, undi akavuga ati mfata mu muhogo. Yebawe, iratwica, iratuzengereza, iranyica. Ndagenda nkajya mbona ibintu by'imituku gusa, nkamva shwi. Bigera aho ngaho turazahara, nko ku munsi wa 3 turazahara twese kubera ntacyo kunywa, nta kintu cyo ari ibyo bintu twanyweye. Turazahara tuba imirambo aho ngaho, turapfa. Ku munsi wa 3 nko ku mugoroba, njyewe numva akayaga kasa n'akaje, nsa n'umuntu ubayeho, ndasindagira nega amahano, nsa n'ureba. Ngiye kubona mbona kakana k'agakobwa nafashije, mbona karakanuye amaso, mbona gashatse nko kumfata, gahita kamfata mu nda, gahita kambwira ngo wa muti wampaye uranyishe, ko ndapfuye. Yahise apfa. Umuntu yarapfaga ugahita ushyiraho pwe, nta kindi cyakurikiragaho, nta n'ikindi wari gukora, wahita gushyira akadomo ugahita ukomeza ibindi. Arapfa, ahita aragenda nyine. Mu gihe tukizuyaza, wa mushiki wanjye nawe mukuru niwe wari ukijijwe iwacu, yari yarakijijwe ari muri ADPR. Ahita amaze gupfa, hari umuntu witwa Kagorora, Imana izamuha umugisha, yitabye Imana, na Kizaho umugisha we yasize. Nawe yari afite umugore w'umutotsikazi, bari baramwishe, yabaga i Kigali, aza bamwishe, aza mu giturage, ari aho ngaho azerera. Ahita ambwira ati wa mwana wa, reka ngufashe guhamba umwana, reka ngufashe guhamba mushiki wawe. Aracukura, ahita amuhamba. Arimo kumuhamba interahamwe zirabimenya, ziza kutwica. Ahita ambwira ati shaka ukuntu wirukanka nawe baje kukwica. Kandi ubwo tiyoda yari ikindimo, nanjye ntarakira, na murumuna wanjye na wa mushiki wanjye mukuru. Ngiye kwirukanka, mushiki wanjye ahita ndembuza, ahita n'utubaraga duke, ahita ambwira ati, arandembuza, andembuje ndagenda. Ahita ambwira ngo ugiye hese, ndamubwira nti ndahunze, ndirukanse bagiye kunyica, kuko we bitari bushoboka, yari yabaye nk'umurambo. Ahita ambwira, ahita azamura ukuboko gakeya, ahita ampereza ukuboko, arambwira ati rero, ati genda, ati nubaho nanjye ngabaho, tuzabaho, tuzabonana. Atariko ndumva njyewe ntazabaho, ntidushobora kuzahurira mu ijuru, kuko yari azi iby'ijuru, ari umurokore. Ati numva tuzahurira mu ijuru, atariko we genda, nugira amahirwe uzabaho. Ndagenda, tunota duke rwose, bahita bambwira bati nawe arapfuye. Arapfa.
ndeba ndavuga ati nawe reka, wa papa aravuga ati nawe reka tumushyingure. Aramushyingura, noneho ikintu cyambabaje cyane, reka mbabwire, abantu twabonye ibintu bikomeye cyane, amaso yacu kubibona ntabwo byoroshye. Hanyuma rero hasigaye ubwo murumuna wanjye, dusigaye turi babiri. Murumuna wanjye tumaze gushyingura uwo mushiki wanjye, mpita nirukanse murumuna wanjye kuba yari deja yaracumbagiraga kubera cya cyobo na tiyoda yashyizemo yarazahaye, ntashobora no kugenda. Ndimo kwiruka ankururuka inyuma yirukanka, ubwo interahamwe nazo narazirebaga zirimo kuza, mbona zinsatiriye kabisa. Hanyuma ndirukanka ndamusiga, ahita ambwira ati winsiga, nsigaye njyenyine, mbabarira ndinda tujyane. Ndamubwira ati ntabwo bishoboka, ihangane. Ndirukanka, umuntu wese akiza yenyine. Mpita ngenda nihisha hano mu muringoti, ndi kubireba, mpita mbona interahamwe iraje iramufashe, iramushorera, iragenda iramutema, iramwica, imushyira mu cyobo. Ubwo hasigaye njyewe njyenyine. Njyewe narokokanye na mushiki wanjye mukuru niwe twasigaranye mu bana 5. Ubwo we mu bana 7 niwe twarokokanye. Ubwo we jenoside ikiba, abantu bahuye n'ibintu bikomeye, haje umuntu nyine aramubwira ati rero nta yandi mahitamo, kwino mujyane, uraba umugore wanjye ntacyo uzaba. Ubwo we twaramubuze, yaragiye, ntisinzi yaba, kumbe we yarashyingiwe muri jenoside. Ubwo nsigaye njyenyine, ngiye gusoza, nsigara njyenyine, mbura aho njya, mbura icyo nkora, mbura icyo mfata, mbura icyo ndeka. Ariko ndihangana, mva kuri ako gasozi kugira ngo nihute mvuge ukuntu twiyubatse. Twaje guhura n'inkotanyi, nahuye n'abantu, naje kugera aho murana wa mushiki wanjye yarashyingiwe, duhura n'inkotanyi, inkotanyi ziraturokora, tubaho. Reka nsoreze kuri aka kantu rero. Hari ibintu byinshi nasimbutse, ariko tuzajya tugenda tubivuga buhoro, hari n'ibyo tutazavuga. Nabonye bica ababyeyi bakuru, njye narabyiboneye n'amaso, narabibonye ndi umwana mutoya. Hari aho nabivuze, ba nyiri umuntu baramumenya, bari baramubuze. Nabonye umubyeyi bamwica yambaye ubusa. Nabonye ibintu byinshi cyane, nta wabivuga ngo abirangize. Twararokotse, ariko ikibazo naje kugira nsoza ni ikihe? Naje kugira ibibazo bikomeye byitwa amajwi. Noneho njya natekereza ibintu byabaye, uko bapfuye bose, uhereye kuri wa bucura. Nahitaga mbona nkomanza arimo kumbwira ati ndashaka ibiryo, nkahita mbona mubwiye ngo ceceka, nkavuga ati mbabarira, nkajya hano nkariraga, mubwiye ati mbabarira, nta biryo nari mfite, nta yandi mahitamo, nkamusaba imbabazi, bikanga. Nkahita mbona akana karansimbukiye, karavuze ati wa muti wampaye. Nkavuga ati ahari iyo ntawumuha wenda ngo muforce, yari kwirwanaho akabaho. Nkahita mbona wa murumuna wanjye arimo kunyiruka ngo ndinda. Nkahita mbona bamufashe, nkavuga ati buri iyo murinda byibura tukajyana. Nkahita mbona na wa mushiki wanjye amaye ikiganza ati tuza. Amajwi aransonga, ndagenda ndwara ikintu cyitwa amajwi, nta muntu nabibwira. Nyuma ya jenoside twari dufite ibikomere, abantu bafite ibikomere ku buryo nta muntu wafataga undi, kereka bagize amahirwe wenda bo mu mujyi. Twebwe mu giturage hagati aho mama we ariho, mama ariho na mushiki wanjye. Naje guhura na mama, noneho we akajya arira yarabuze abana be, akajya avuga ati nawe
uzapfa. Hatuye umwana wanjye akajya avuga ati iri jisho rimwe risigaye naryo nyine ni uko nguko. Nta muntu washoboraga kukansoringa, nta muntu wari uzi na kanseringi icyo ari cyo, buri wese yarirwarizaga. Twahise dushogoshera njyewe na mama, duhita tujya mu matongo y'iwacu, turagenda dusanga aho papa bamuhambye. N'ukuri imbwa zaramutaburuye, hagaragara imyenda n'igice kimwe. Ndabireba, arambwira ati dore so. Tukajya dufata itaka tugashyiraho, bwacya mu gitondo nkajya kurunguruka nkasanga byongeye byavuyeho. Gutyo turagenda turazezengera, amajwi aranyica mbihisha mama, ndabimuhisha. Ibyo bintu ndabijyana mbigeza muri segonderi. Ngera muri segonderi twaba turimo kwiga, nkashiguka umwana twegeranye mbona ntango buhamya yitwa Julienne, arabimenya agahita avuga ngo nitwa Bikorimana, agavuga ngo bikongo ubaye iki? Nkavuga ati ntacyo. Kumbe nayo akubona nkabona twicaraga ahantu ku idirishya kuri direction ku buyobozi nyine, nkahita mbona wa mwana aje yirukanka, nkabona agiye nko kumpobera, nkahita nshiguka nkamera nk'umuntu ukangutse. Ako ndashima Yesu. Reka dushimire Yesu, ureke tuzamura ibiganza gahoro dushimire Yesu. Intare yo mu muryango wa Yuda, ukinga ntihagire ukingura, nimumumpere icyubahiro. Nari ndokotse urupfu rukomeye rw'interahamwe, nari ngiye kwicwa n'amajwi, ariko Yesu angirira neza, ankiza amajwi. Arambwira ngo reka mbabwire, Yesu afite imbaraga. Hari ibintu ushobora kujya kwivuza ntibagire icyo bakumarira, ntibaguhe na paracetamol bakakubwira bati nta kindi. Haleluya. Ariko munshimire Yesu kuko afite imbaraga. Yesu wenyine niwe wambwiye. Hari abantu bajya bashidikanya ngo ibintu by'abakorenga Imana iravuga, ariko ni muceceke, Imana iravuga. Utabiza ajya biceceka, azategereza ijwi, ariko Imana iravuga. Haleluya. Imana yarambwiye ngo ngukijije agahinda, kandi aya majwi ntabwo uzongera kuyumva. Ndagukijije mwana wanjye. Kuva icyo gihe nakumva iryo jwi ry'Imana, ntabwo nongeye kumva ayo majwi. Njya kubibuka nkabunamira, nkabaha indabyo, ariko numva Yesu yarambabariye, Yesu yamaye umunezero, Yesu yanyejije ijwi, ndi muzima. Mumvugire ngo amen. Kasoreze kuri aka kantu. Ni ukuri twabonye ibintu bikomeye cyane. Nubona umuntu wacitse ku icumu byarivanze, byaranze guhura, ntukamuhutaze, ntukagire ikintu wongeraho, ahubwo ujye umusengera, umusabire, uvuga uti uyu byanze guhura. Hari ibintu byinshi abantu batavuga, hari n'ibyo batazavuga bahuye nabyo, ku buryo batazabivuga pe. Numubona rero byarivanze, ntukavuge ngo ariko uyu nguyu we kuki atiyubaka. N'ubuntu bw'Imana, niba wariyubatse, niba nariyubatse, n'ubuntu bwaza bukagukiza ayo majwi. Sinibaza ukuntu ushobora kugenda nkaririmba, nkubaka urugo, nkaganiriza umudamu, tukabona ibitekerezo biri ku murongo. Ntabwo mba mbona ari njyewe, n'ubuntu bw'Imana butangaje. Njye nashakanye n'uyu mugore rero, njye twashakanye mu by'ukuri. Hari ukuntu ujya kubona ukabona waguyemo, ukabona mwashakanye, ariko twashakanye mu kwa gatatu muri 2011. Urumva haciyeho ukwezi kumwe duhita tujya mu cyunamo. Turi mu cyunamo ukwezi kumwe, niho natekereje neza ko twese turi imfubyi. Noneho numva kiza ubwenge. Kubera iki? Yarandebye turarebana, avuga ati twibuke. Yavuga ubuhamya ntaburangize, nkahita mucamo, nanjye nkahita mvuga. Umwakavuga ndakavuga, noneho ndatekereza, ariko se Yesu, harya wabikoze ute? Wabivanze gute kugira ngo mpure n'umuntu wihakanye nyina, utarigeze arerwa na nyina? Abavandimwe nta muvandimwe n'umwe agira. Arambwira ati niwe muvandimwe ngira byabindi by'abasheri, by'abafiance. Mu rugo akambwira ati umenye ko ari we data, uri mama, uri umuvandimwe, uri musaza wanjye. Nibwo nabitekereje, ndavuga ati uyu muntu aravuga nanjye nkavuga, navuga sindangize, nawe yavuga ntarangize, ibi bintu bizagenda gute? Ariko turangije
Imana iduha imbaraga. Muvuge ngo amen. Ndangije hari ijambo njya mvuga riba kuri YouTube, abenshi hari igihe baryumva bakabigira burage. Ngo naramubwiye ngo ndishangazi wawe. N'ukuri naramubwiye, ndababwira ni Liliane, icyo utazi sinzakurenganya. Nuko nyine ntiwabonye mama wawe waramwihakanye, ahubwo reka twiyubake, kandi koko sinzakurenganya. N'ukuri ntago nzamurenganya pe. Yesu ashimwe cyane. Ntago turi perfect, atagize ibyo akora neza mu rugo, ntago nzamurenganya. Wa muntu wihakanye akagenda kwa kundi akipapa akimama afite imyaka, ubundi ubwo koko mu by'ukuri wamubonamo iki usibye Yesu? Njyewe se yankuraho iki, yambonaho iki mu by'ukuri? Ariko kubera Yesu dufatana mu biganza. Yesu rero nta bwoba agira, aranatugerageza, ahita twima abana. Ahita twima abana. Yesu ibyo ahita twima abana, turategereza. Twumvaga dufitiye impuhwe nyinshi cyane. Umunsi wa mbere kwezi Imana izahita tugirira neza, tugahita tubyara, maze akabyara barumuna be n'abakuru be, nanjye nkabyara barumuna banjye, babandi bose nabuze. Yo mwumva tuzahita twuzuza isi buri mwana. Ariko Yesu ahita agira gutya, ashyiramo agafunguzo. Mwaka wa mbere turategereza, wapi? Mwaka wa kabiri akandi bakavuga ati Yesu koko, ati akambwira ati ibi ni biki, Imana yaratugerageje, bimeze bite? Akambwira ati ihangane, Yesu azatugirira neza. Turihangana, ntago twamaze igihe kirekire. Abantu iyo babyumva, kuko iyo ugereranya n'uwuzi uba wumva ari gito. Imyaka 4 niyo twamaze, iyo ugereranya n'uwa 20 uba wumva ari gito. Ariko kuri twe no ku rugamba, nta rugamba ruba ruto niyo waba umwaka umwe waguhemuza. Kuki se ntavuze ni reka iwacu barashize, reka njye hariya njye kureba reba, cyangwa nabavuga ati reka nce kuriya njye kureba reba. Ariko Yesu akadufata, Yesu aradufata, turihangana, turasenga. Ntago ndi gutanga ubuhamya bw'abana, ndi kubabwira urugendo uko Imana yatugize. Turafatana, dufatana ibiganza, tugiye tubona Imana iradushoboje. Icyo kigeragezo nacyo tugisohokamo. Ku mwaka wa 5 Imana ibiduhaye umuhungu. Yo, haleluya. Imana ni umubyeyi, Imana irakomeye. Niyo turimo kuvuga, Imana iduha undi mukobwa, iduha undi mukobwa, iduha n'undi muhungu. Tufite abana 4, abahungu 2 n'abakobwa 2. Turanezerwa. Umwana rero duheruka kubyara, ntamubwiye ati rero kubera ko wagize igikomere madamu wanjye, nta gasaza kawe ugira, ngiye kugutwerera uyu mwana, hanyuma mwite izina byibura rya musaza wawe. Bitamwite izina rya musaza we arishima. Ndamubwira ati uyu ni umwana wawe kandi ni musaza wawe, ngayo nguko. Imana yaduhaye kubaka imfubyi 2. Ubundi mu by'ukuri byagakwiye kuba bisunikana gutya, sibyo yemwe babyeyi? Byagakwiye kuba. Kandi nanjye pe nakoze gutya mu giturage, n'ubwo bupfubyi nuko nta bindi. Ariko tugiye tubona ntago bisunikana, ahubwo biregerana. Hari ukuntu Imana ibigenza. Turubatse, twariyubatse, twubatse neza. Nukuri nubwo navuze ngo ntago nzamurenganya, ariko mbona rero abana banjye neza. Nukuri arabarera pe, nanjye ndabarera, nkabona birakunze. Nabonye urukundo rwo gutanga ku bana. Nimubifate nk'ibyoroshye. Ni Yesu. Umuntu utarahawe urukundo ubundi burya ntago akwiriye kurubona ngo arutange. Ariko ndabakunda pe, kandi nawe arabakunda. Imana yatugiriye neza. Turubatse, tumaze imyaka 15 twubatse, kandi tuzasazana. Imana izaduhaza uburame, Imana izaduha gukomera, Imana izaduha gukomera, Imana izaduha kurera, Imana izatwereka abana b'abana bacu. Haleluya. Imana izatwereka abana b'abana bacu mu izina rya Yesu. Tubayesha umugisha, tukabarambuka biganza. Hari igihe tubona abapasiteri bakomeye, tukavuga tutariko izi mbaraga twebwe tuzwe, tukiyandayanda, tukavuga tutureka tumere nka Pastor Ntwari. Natwe tukavuga ngo nimuze, tukavuga ati mupfukame hasi. Haleluya. Bagapfukama tukabarambika ibiganza, tukavuga ati dutanze ibyo dufite,
ni ibyo ngibyo by'abantu bahuye kuriya nyine bameze kuriya, ariko Imana yaratwubatse. Imana ibaha umugisha, mukomere. Abari hano bahuye n'ibibazo bitandukanye n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi, abahuye n'ibibazo bitandukanye turabakomeje. Mukomeze, mwikomeze, kandi dukomeze tujya imbere, tube intwari, turwane kigabo. Imana izatugirira neza kandi yanatugiriye neza. No kuba ndi kuvuga mwumvishe se ndimo kuvuga ibintu bicuritse? Oya pe, biri ku murongo. Rero muhumure, tuzakora iby'ubutwari kandi Yesu ni udushoboza. Ndi umukozi w'Imana, Liliane ni umukozi w'Imana, dufite ubuhamya bwiza, dufite guhamya Imana tutazayikoza isoni. Nawe uharanire kutazayikoza isoni. Ndababwiza ukuri, reka mbabwire iyi myaka 32 njyewe nyibona nk'imyaka y'inyongezo ku buzima bwanyu, kuko navuye mu rupfu rukomeye. Iyi myaka rero ntago tuzajya tuyipfusha ubusa. Imana niba izanyongera indi 32, ngomba kuyibyaza umusaruro nk'umuzuki. Niba uri ahangaho uzi ko wazutse, ugomba kubyaza umusaruro. Iyi myaka itubera icyitegererezo, uvuge ngo iyi myaka nyikozemo iki, nizatwongera twongere tuvuge ngo ntago tuzaba ibigwari, ahubwo tuzaba intwari. Ni ukuri turi intwari Liliane, turi intwari. Ni ukuri uri umukozi w'Imana, uri umubyeyi, urakomeye, ufite ababyeyi, nta kimana yakwimye, ufite umugabo mwiza, nawe uri mwiza, nta kintu Imana yamwimye, byose bizakunda mu izina rya Yesu. Ntacyo dushinja Imana. Ni ukuri turi muri wirira, twifatanije namwe, nubwo twababara kubera abacu na ruriya rugendo, ariko turakomeye, turakomeje, turubatse. Pasite, tuzaba abantu bakomeye cyane, tuzabasimbura, tuzagera ikirenge mu cyanyu. Apostle, tuzakora iby'ubutwari kubera Imana. Imana ibahe umugisha. Turabashimiye, mwakoze kudutumira, tubivuze ubwa kabiri hari, ariko n'amateka yacu ntibishira. We love you so much. Hano turabakunda, turi abana banyu. Mujye mudukunda tubakunde, mujye mudusura tubasure. Umubyeyi wacu ntako atagira, turakunda, naradukunda cyane, turamushimira, aba yatuzirikanye akanadutumira. We love you so much. Imana ibahe umugisha, mwakoze kudutega amatwi. Nta karirimbo royi kamwe byasaga korasi k'umunota umwe kajyanye no guhumuriza. Ndamya neza ko tutibeshye, kugukurikira ni byiza, ntacyo bidutwaye kugukorera. Ibendera ryawe rizahora rizamuka kuri twebwe. Dusezeranye nawe, nta kindi twakora, tuzamukorera, tuzamura ibiganza byacu gake. Yesu we, turakwemera. Ndamya neza, turamura ibiganza tumubwire Yesu, tibeshye kugukurikira ni ihangane, muhaguruke tubimubwire. Nta kindi twamwitura, ntacyo bidutwaye kugukorera. Ibendera ryawe kuri twebwe. Dusezeranye nawe, sezerano. Haleluya, ko tutazakureka. haleluya. Yesu turakwemera. Tubivuga tuzamuye ibiganza, turakwemera. Yesu we, turakwemera. Nukuri turakwemera. Yesu we, ndamya neza ko burya tutibeshye kugukurikira. Nukuri ntago tubyicuza, ntacyo bidutwaye kugukorera. Mwami we, ibendera ryawe rizahora rizamuka muri twebwe. dusezeranye nawe, sezerano
Yesu we, haleluya, oh Yesu we, turakwemera, haleluya. Ntabwo tuzayoba inzira, oya ntabwo tuzayoba inzira, tuzagerayo. Oh, ntabwo tuzayoba, ntabwo tuzayoba inzira, oya we muhura ukomere, ntabwo tuzayoba tuzayoba inzira, tuzagerayo. haleluya, amen, amen. Yesu abaho umugisha, muratwubatse cyane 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 cyane. Imana ibaho umugisha, bafite abana beza cyane, Imana yabagiriye neza. Harimo abasa na Loise, harimo n'abasa na Liliane, harimo n'abasamwo bose, birimo byose. Imana igira neza. Uwiteka yongera guhira Yobu nyuma kurusha mbere. Imana ihabwa icyubahiro. Mu nkundire tugihagaze, tunicaye cyangwa se duhagaze, twakira umukozi w'Imana, twakira ijambo ry'Imana riri muri Dr. Imana yaduteguriye muri uyu munsi, iciye muri we. Imana imuhe umugisha. Akoze Apostle, mushobora kwicara. Buriya aho twakuriye iwacu mu Mutara, hari igihe barebaga umuntu bakavuga ngo kuriya muntu ngo twajyaga tubona akomeye, ngo burya wayumye hejuru nk'amase. Urabizi hari igihe wagishoboraga kugenda ukabona icukiro ry'amase rimeze nk'irikomeye wakandagiraho ugatebera. Hari abantu rero buriya gihe bijya bingora kwigisha nyuma y'ubuhamya nka buriya, kubera ko abantu bavuga ibintu bikazamura ibyawe, bikazamura iby'abandi, bikazamura iby'abuzi, abo wumvise, bikivanga. Ubwo rero kwigisha nyuma y'ubuhamya nk'ubu ngubu n'ibyivanga yabivuze, n'ibyivanga mumenye ko ubwo byivanze, nuko mutwarira aho bigeze. Ahubwo reka mbaze, mfite iminota ingahe? Iyo mumpa niyo nkoresha. Reka nibariza mumpaye ingahera 30 isaha, ntabwo ndi buyigezeho, ndagerageza ko ubwo ndakora mu wayene isaha guteranyaho 30 ngabanye kabiri, ubwo niyo nkoresha. Ndashima Imana cyane, reka nshimire Apotre no kure mu mwanya nk'uyu nguyu, kubera ko buriya twaratinze ariko turashima n'Imana. Twajyaga duterana nk'uku nguku, ukabona abantu benshi bahungabanye. Ndibuka kera najyaga njya mu banyeshuri muri za Kiste, ubundi no muri za universite na hehe, ugasanga abantu n'imiborogo, ariko ntayigiye amasomo menshi akomeye yo kumenya yuko burya ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Ubundi ukurikije imyaka tumaze, ubu Abanyarwanda bagombaga kuba barakize, kuko mu Bakorinto ba kabiri Imana iravuga ngo ni twebwe yabikije ijambo ry'umwuzuro, ngo ni natwe yahaye uwo murimo. Yewe nabaye muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, abantu bakajya bambwira ngo ngo leta yarakuzamuye cyane, ngo ahubwo nayo ubwo yaramanuye. Ni uko banshyize muri komisiyo, Yesu yaranshyize muri ministeri. Iyi ministeri y'isanamitima n'ubwiyunge ubundi ni iy'itorero, ariko kuba Abanyarwanda 90% bari abakristo bagakora biriya byose twumvise, hari umurimo tutakoze neza. Mujye mureka twihane, twemerere Imana, tubwire ngo Mwami Yesu tubabarire, twaragutengushye, dufata abantu b'abapagani twita abakristo, bitwa ba Petero, batema ba Yohana, bitwa ba Mariya bagambanira ba Marigarita, turayitenguha. Mana tubabarire. Hanyuma ubu ngubu abantu benshi iyo mvuga ibi ngibi mba bifite impamvu. Bariya ba Loise na ba Liliane bagize trauma ya 94. Hari rero twebwe bafite biba byariyakimiye nyine trauma ya 61. Ubwa mbere nabonye impiri irimo imisumari
muri 61 bakubita papa basiga meze nk'uwapfuye ariko ntiyapfa, ariko nyuma nyine baza kumurangiza muri 63 ukwezi kwa 12 Kayibanda yatanze itegeko abakire bose n'abize barabafata barabarangiza nabagendamo. Yari umucuruzi kandi basiga badusahuye, tuva mu muryango ukize duhinduka umuryango ukennye. Ariko njya nshima Imana, twagize mama w'intwari, mwana w'imyaka 27 ufite abana 4 kuko kera barongorwaga ari bato, ariko atunambaho tunambaho araturera n'igitsure cyinshi n'imbaraga nyinshi na trauma nyinshi byose bivanze, ariko turakura. Hanyuma ariko icyo nabivugiraga nuko buriya trauma, buriya numvaga Aloyize avuga na Liliane ukinukirwa n'ibiti, buriya nturakira kuko ikizakubwira ko wakize nuko na biriya bituzajya ubihagarara munsi kumva nta kintu bikubwiye. Ariko nibyo tugiye kwiga, reka ne kwitanga imbere. Ubundi murebye neza iyi teme mwafashe, reka nanayisomye kuko nibyo birumfashe kwigisha vuba. Yeremiya igice cya 8 murongo wa 22 uravuga ngo mbese Gileyadi nta muti wo mu ruhaba. Urumva ni ikibazo Imana ibaza, ikabaza ngo kuki uruguma rw'ubwoko bwanjye rutakiza. Nuno munsi Imana imanutse ikaza mu Rwanda, iki kibazo yakibaza kandi yabifite impamvu yo kukibaza. Nyuma y'imyaka 32 ije ikatubaza atari ko mu Rwanda nta muti wo mu ruhari, kuki mumaze imyaka 32 abantu bagihungabana, mbese nta muti wo mora uhari. Ariko Imana igahita itanga igisubizo mu murongo wa 11 w'icyo gice, kavuga ngo uruguma rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru, baravuga bati ni amahoro kandi nta mahoro ariho. Ni igihe kinini abantu muri kino gihe abantu bazanye n'ijambo ribivuga neza, ni igihe kinini abantu bimahoroniza. Ni terme y'abajene ngo nukwimahoroniza, ukiremamo amahoro kandi uzi ko nta mahoro ufite, ukimahoroniza. Abantu benshi twarabamuhoronije. Umuntu yatangira kurira atari kujya wizera Yesu, umuntu yababara yahungabana atari kubwo ntufite kwizera. Bikubwira ngo ubundi hari ikintu gikomeye cyane tugomba kumva, ku musaraba wa Yesu niho tubonera igisubizo, ntitwimahoronize. Ahubwo igikomere ukagiterura uko cyakabaye ukakimuzana ukavuga utumva rero Yesu byanze birako, ariko turaza kuhagera. Ibikomere ntabwo byakize kandi ku mpande zombi, kuko buri hari ibintu abantu batazi. Ubundi umusaraba wa Yesu buri mwaka ni nayo nyigisho twari kuba twarigishije tukayishyiramo imbaraga kuruta iyindi. Yewe ndabivuga kuko narabikoze, narabibonye uko bikora. Twabwirije mu magereza hagati ya 1995 n'2002. Nabonye umusaraba wa Yesu uturitse abantu, baraturika batura ibyaha, wagera ukagira ngo basaze. Ahangaha kuri gereza yitwaga Zinusa Atlanti twigeze kubwirizayo, hari harananiranye, bavuga ngo yarananiranye ngo babasabye kwemera ibyaha. Bishop Innocent hariya mu Gasyataje niwe wabibabwira ko niwe twajyanye. Turavuga ngo reka tujye muri gereza twirirweyo, dusaba uruhusa, turagenda twirirwamo guhera mu gitondo, n'abanyururu bamwe turasenga, twirirwamo bigejeje saa 8. Mbwiriza umusaraba wa Yesu wishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu n'ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu. Mbaho ubuhamya, ndavuga ni jyewe nakuze nkomeretse, mpera 61, 63, 73, 83, 90 dukomereka, turundanya dukomereka, ariko Yesu araza. Nawe ndawe noneho urwo ni uruhande rw'ibumoso rw'umusaraba, ariko hari n'uruhande rw'iburyo wa Yesu wishyizeho ibyaha byacu. Hari umugabo n'ubundi acyamwibuka, yari yicaye imbere yanjye, arambwira ati hagarara nkubaze ikibazo. Ati wavuze ngo amaraso ya Yesu yezaho ibyaha byose? Nti ni byose.
atoya ni byose ni byose ati mpiyo mikorofone utaza kurangiza kwigisha napfuye. Ati yaravuze amara nk'isaha avuga abantu yishe, avuga kuri mbese ni nk'uwafata biriya byose Aloyizi yatubwiraga agafata intera hamwe yabikoraga, akavuga ukuntu bisha abana, akavuga ukuntu bisha abagore, akavuga ukuntu bashenye, noneho ukabyumva biri muri sayidi yo hirya. Arangije ansubiza mikrofone ngo niwashaka bandase ngo ubu ndumva nduhutse. Noneho n'abandi barahaguruka, ubwo igiterane cyarafashe. Byagejeje ahantu baragenda bahamagara diregiteri wa gereza, baramubwira ati ngwino ureba abantu bawe basaze. Araza aricara arabumva, bigejeje hafi nka saa 12 kandi ubwo batangiye nka saa 8. Biramurakaza aravuga ngo ejo bundi procureur yaje hano ngo babisaba kuvuga ibyo byakoze ngo biranga, ngo buse murabwira aba pastor ngo bamarire iki. Baramubwira ati nta kibazo, ati noneho uzamuzane, tuzamuzane tumubwire kuko ubu ngubu rwose twebwe twabohotse. Rero hari umusaraba wa Yesu tuboneraho ibisubizo. Nge niho nakiriye kandi niho tugikirira. I Galeyadi hari umuti, ariko i Galeyadi uwo muti ntitwawutanze neza. Mu Rwanda hari umuti, ariko uruguma twarwomoye turuca hejuru. Ariko murabona mu kwezi kwa 4 turabikora, twarangiza tukarekeraho. Ahubwo reka tubikore tubigira umuco, tubwirize Kristo. Hari ahantu Paulo yabwiye abantu bo muri Korinto bahambira bagati twebwe ati abayuda bo bashaka ibimenyetso, abagira iki bagashaka ubwenge, atari ko twe turababwira Kristo kandi Kristo wabambwe. Haleluya. Reka nze mbere cyo Kristo wabambwe akora, hanyuma ntabwo ndi bakerereza, nabasezeranije kutabakerereza, simbakerereza. Kuko buriya kugira ngo mwumve imbaraga z'umusaraba, mwumve no gukira nka kuriya bavugaga, no kubanza kumva imbaraga z'ibikomere. Imbaraga z'ibikomere. Kuko kandi iyo tuvuga umusaraba, erega ikibazo murabiza poso, ikibazo nuko uyu muti twibwira ko ari uvura abantu bakomerekejwe na jenoside, ariko uyu ni umuti uvura ikintu cyose cyitwa igikomere. Kuko abantu bicayemo hano mbacishijemo amaso, hari abantu bicaranye ibikomere by'ubwana, ibikomere by'umwana wahemukiwe n'ababyeyi, umubyeyi akaguhemukira. Umwana umwe yigeze kumbwira ngo ati ariko wowe pastori, nari nigije ku bintu byo kubabarira, ati mbwira ukuntu utinyuka kwigisha ukavuga ko wabariye umuntu wishe so. Ati jewe ikibazo cyane gifite su wishe data, ni data. Gena naniwe kubabarira data, none wowe wababaye wishe so. Ndamubwira ariko Yesu wangejeje aho ngaho nawe yahakugeza. Kuko buri muntu wese igikomererega gisa n'ikindi. Uwakomerekejwe n'icupa iyo yicaranye n'uwakomerekejwe n'icyuma, akicarana n'uwakomerekejwe n'igiti, bose baba bakomeretse, bava amaraso. Reka twige kubikomere, kuko umunsi buri muntu wese azamenya ibikomere bye, akamenya kwivuza ibikomere bye. Hari abagore bahemukiwe n'abagabo, hari abavandimwe bahemukiwe n'abavandimwe, hari n'umuntu mwakoranye business mugasezerana ukumva ukajya uvuga ngo uyu ni inshuti magara, ngo ntacyo namuhisha, nta nicyo namwima, agahindukira akagutera icyuma mu mugongo. Yesu akakubwira ati welcome mu isi y'ibikomere, ikaze mu isi y'ibikomere. Kuko buriya turirimba ngo mwami wakomeretse nitwe waziraga, wahemutyo mwami ushinyagurirwa, kera utaraza mw'isi wari ufite ubwiza, dore uko bagushyize muri abo bambuzi. Dufite umwami wakomeretse. Uyu mwami wakomeretse afite ubushobozi bwo kumenya ibikomere, kuko ibikomere byose twahuye nabyo
niwe wabanje kubisogongera mbere y'uko atubera umucunguzi, kuko kugira ngo tuzamwibonemo tumwisangemo, ndaza kugenda mbigarukaho, yarabanje nawe arakomereka. Kuko buriya biroroshye cyane kubwira umuntu ukubwira terega ibi byo uvuga byose nanjye nabibayemo. Umuntu wabaye imfubyi biramworohera cyane kumva agahinda k'imfubyi, biramworohera cyane kuganiriza imfubyi, umupfakazi biramwohereza kuganiriza umupfakazi, uwahemukiwe biramwohereza kuganiriza uwahemukiwe, n'uwiciwe biramwohereza kubwira wiciwe, bakakwibonamo. Na Yesu nawe arabanza aravuga tumva reka mbanze ngende nsogongere ku bikomere byabo nanjye nkomereke. Nibambwira ngo wakomeretse, nanjye mbabwire ngo nimunyegere kuko nanjye narakomeretse ariko ndangije ndazuka. Ndashaka kubwira umuntu wese wicayemo hano, erega buri muntu wese azana igikomere cye, ariko ndashaka kubabwira ngo hano hari umwami wikoreye ibikomere byacu. Hano hari umwami wikoreye intimba zacu. Hano hari umwami ushobora kubwira n'ibyo abantu batakumva wakabyumva, kuko igihe byakubagaho yarabirebaga. Amen. Aya ni amagambo reka mpere muri Rusi kugira ngo turebe ibikomere n'ingaruka zabyo, niho ngiye guhera. Buriya muri Rusi, igitabo cya Rusi kiba mu bitabo byamfashije cyane kenshi iyo nabaga nigisha kuri iki kintu cy'ibikomere, kuko muri Rusi harimo umuntu nibi rwose buriya baroyizi batubwiraga. Igitabo cya Rusi igice cya mbere harimo umugore witwa Naomi. Naomi ahunze inzara n'umugabo n'abahungu be babiri, aragiye bashatse n'abagore, Orupa na Naomi na Rusi, noneho umugabo arapfa. Ndimo ndihutisha inkuru ko zinshaka ko baraza hano. Umugabo arapfa, amaze gupfa n'umuhungu wa mbere arapfa, amaze gupfa n'uwa kabiri arapfa. Imana itinda kurangiza inzara. Iyo Imana irangiza inzara mu mwaka umwe bakiriho, wenda naho maba yaratashye afite umuhungu umwe, cyangwa wenda niyo bagwa mu gihugu kiwawe, ariko irabireka barabanza barapfa bose, asigarana n'abakazana be babiri. Aravuga ati mva rero bakobwa banjye, nta muhungu wundi nasize iri iwacu Betelehemu ngo azabacyura, none nimwitahire musubire iwanyu. Ariko Rusi aramubwira ati jyewe ndakomaho, aho uzajya niho nzajya, aho uzagwa niho nzagwa, Imana yawe izaba Imana yanjye. Buriya iriya statement ya Rusi yakinguye ibintu byinshi, ko nureba no mu masekuruza ya Yesu Rusi arimo, ko aramubwira ati Imana yawe ndakwihambiraho, Imana yawe izaba Imana yanjye. Ariko saho nganisha, noneho baragiye. Ndashaka gufata inkuru y'ibikomere. Cyambere baragiye, umurongo wa 19 ngo nuko bombi barajyana bagera i Betelehemu. Bagezeyo abo mu mudugudu bose bahagarika imitima, nabo abagore barabazamye ati se uyu ni Naomi se? Ubundi Naomi ni muri Bibiliya bizanyu bivuga ngo Naomi bivuga ngo ni umunyagikundiro. Mu Kinyarwanda tugira abakobwa bitwa ba Gikundiro, tugira ba Muteteri, tugira ba Gatesi, tugira ba Kayitesi nka madamu wanjye, abantu mbese babandi ba Murekatete, ba Ngutete, Witeto, abantu bintu ba Naomi. Ariko ngo abagore bamukubise amaso baravuga ati uyu ni Naomi se? Kuko buriya hari ikintu kimwe gikomeye ibikomere bikora ku muntu, bimuhindurira isura. Umuntu wakomeretse akamara igihe mu bikomere, ushobora kubona umwana w'umukobwa ibikomere byashyize hasi ukagira ngo ni umukecuru, ushobora kubona umuntu wari inzobe ukabona yarirabuye, ibikomere bikamushyira hasi. Abagore ngo baramurebye bagwa mu kantu bati uyu ni Naomi se? Kuko iki ni ikintu gikomeye cyane tugomba kwiga. Ibikomere biguhindurira isura, ibikomere birakuzingazinga, ibikomere birakuzingazinga mu mubiri. Reka mbabwire, iyo mbivuga mba mbifitiye ibimenyetso ibifatika. Jewe kera nkikomeretse, iteka ryose iyo nagiraga ahantu ibintu bigiye kuba byiza narwaraga igifu.
kandi kubera ibikomere. Ndangiza sogonderi, by the way sogonderi yo nanayigizemo trauma nyinshi, baratwirukanye muri 73. ubundi jewe mu kwiga byaranyoroheraga, byari nko kureba rwose. Ubundi nageraga memoire imeze nka photocopieuse, matière narebaga ibyinshi, nanabyigaga mwarimu akirimo kwigisha mu ishuri, cyane cyane nk'ibintu by'imibare na physique na chimie. Yarangizaga kwigisha, namaze yandikaga formule ku kibaho, nkatangira nkagerageza kuyicengeramo nk'imungu, nkayinjiramo, namara kuyumva nkakoraho nka exercice ebyiri, mwarimu akiri mu ishuri, nkifatira igitabo nkasoma nkabana ibiriya byo nabirangije. Kwiga byaranyoroheraga, ariko 73 baratwirukana. Batwirukana nari maze kwipositiona nabaye wa mbere mu gihembwe cya mbere. Batugaruye abantu no kwigira iki, aba bantu bishe data, natwe bari batwishe, n'ubundi bazatwica kuko ntaho bagiye. Mpita numva ntayeguye kubaho, mpita numva ntayeguye kwiga, nkajya niga gusa kubera ko ntashaka ko banyirukana ngo bibaze mama wanyohereje mu ishuri, still nkaba wa kabiri mu ishuri, kubera ya ntuza yakimeza yo kurebaho nyine. Iteka iyo bahanaga abana bakubaganye mu ishuri nahanwagamo, kandi nta kubaganye. Kubera iki? Niga muri kwa kwiga kwanjye vuba, nasomaga matière narangiza mu minota 20, nkubika umutwe ku ntebe nkasinzira, atangira gutekereza ubundi ndigira iki, ubundi ndivuna ngo bizangeze kuki. Baza guhana bakubaganye. Twari dufite umupadiri kandi wari directeur spirituel wanjye, yarabibonaga ko mfite ikibazo, akajya muri aterwa ntwari, nta kibazo ufite, ni ntacyo. Iteka ryose wansobanurira ute? Niwe munyabitotsi kurusha abandi bose babaho. Ntariko giye urandenganya, iteka ryose urampuhotera. Iyo uje guhana basakuzaga umpanamo, kandi je simvuga. Ati no, we ntuvuga ariko ubusinziriye. Tubashyira mu ishuri ngo mwige, ntabwo tubashyiramo ngo muryamemo. Akamana ntamenye ko mfite trauma, ntamenye ko agahinda n'ubwihebe byizingiye ku mutima wanjye. Nakwibuka data, nakwibuka ibyo byari bitubayeho, nkavuga nti nta byiringiro mfite muri iki gihugu. Nkiga nkaba wa kabiri, akajya ati ariko ubundi wize nk'uko wagombye kwiga waba wa mbere. Nkavuga nti ariko ubundi se naje mu marushanwa, naje kwiga kuba wa kabiri ntacyo bintwaye. Trauma. Dukora examen officiel na jury, kuko twebwe twakoraga examen officiel na jury, narwaye igifu ku ishuri, bampa imiti baho yose, ariko ntiwamenye ko igifu cyanjye atari igifu. Nagahinda kahindutse umuravumba, gahinduka ikanjya mu gifu, kandi byarangira nkakira. Njya muri universite ndiga, umwaka wa nyuma nandika memoire, nararwaye ndwara igifu. Umwe infirmiere watuvuraga yari n'umuntu uziranye w'inshuti, akangurira amata, yishyira ku icupa ry'amata rya buri munsi, akangurira amata, igifu kiranga, akampa ibiki byose kiranga. Kubera iki? Naricaga nkavuga ngo ubundi ndiga ngo bizamparira iki? Ibikomere. Jewe ndangije muri universite, nabaye umwarimu muri universite, birangije umwaka urangiye bazana barandinganiza, banyoreza kwigisha muri Troncome. Ndagenda iyo nawo mavuga ngo munyitire iki, nawo ngo munyite Mara. Igikomere kiragufata kikaguhindurira isura, abana bajya kuba batari kuse uyu musore ko tubona ari umusore, ariko agakambye gahanga ukabona ameze nk'umusaza. Ikibazo cye ni iki? Nta muntu wari uzi ikibazo cyanjye. Bambonye ntunguka irurindo, ntabwo navugaga ibyanjye, nari mbibitse mu mutima. Hari umugabo w'inshuti yanjye n'ubu aba hano mu mujyi witwa Kayitaba Michel, twajyaga tuzamukana. Noneho hari ahantu hari igiti cyari kigoramanza ukuntu, n'amashami yacyo agoramanze, akakunda kugihagarara iruhande. Kamwe rero ku iki giti tugikunda. Rero ni Michel, ni iki giti iyo nkireba mbona ari ishusho y'ubuzima bwanjye. Ibintu byose buri myaka 10 ukabona ikintu cyo kuko 63 data arapfuye, 73 batwirukanye mu ishuri, 83 banyirukanye mu kazi, ubuzima bukagoromanga. Ariko ukarenzaho nyine ukaba noneho buriya gahinda
igikomere kiguhindurira isura, igikomere kiguhindurira izina. Naomi, abagore baramubwiye ngo uyu ni Naomi, arabwira ngo ntimuzongere kunyita Naomi, munyite Mara, ngo kuko narashaririwe. Kikaguhindurira izina. Abanyeshuri nigishaga barankundaga ariko bakibaza ikibazo cyane, banyita question mark. Ko nigishaga Icyongereza, question mark. Question mark nayimaranye hafi amezi nk'umunani, maze gukizwa, maze gukira. Iyo surino yavuyeho bambi yindi, kuko hari ukuntu Yesu abigenza, akagukura muri question mark agushyira muri answer. Haleluya. Naomi yaraje, baramubonye ngo barumirwa bati uyu ni Naomi se? Yarakobanye, yarakonje. Hari abantu muri no minsi ubu batajya ku kazi. Hari abantu muri no minsi baguma mu buriri bakaryama kuko bumva na energy yashizemo. Hari abantu bicara, yakwicara no ku kazi nka kuri Aloise yavugaga, yakwicara no ku kazi akajya yumva amajwi, akajya yumva amafirimbi, ukabona kenda guturumbuka nyuma y'imyaka 32, kuko ibikomere bikujyamo bikaguhindurira isura. Ibikomere bikujyamo bikajya bikubwira amagambo atanahari. Ibikomere bikujyamo, oya ndaje mbigero, ibikomere bikujyamo bikaguhindurira uburyo ubona ubuzima. Naomi aravuga ati se muranyitera iki? Na munyite Mara, kuko nagiye nuzuye none ngarutse neyereye. Igikomere kiragufata kikagutesha agaciro. Nasanze Apostle arimo kuvuga kuri Mefibosheti. Mefibosheti avuye i Lodebari kwa Makiri, araje Dawidi amubonye aranezerwa, aramubwira ati umva Mefibosheti, ndanezerewe kukubona ubu guhera uno munsi ndagusubiza ibikingi bya so n'ibya sogokuru wawe, ubaye umukire birarangiye, iby'i Lodebari ubyibagirwe. Ariko yari yarakomeretse ibirenge. Ariko burya kuvunika ibirenge sicyo cyari ikibazo, yari afite igikomere cyo ku mutima. Aramubwira ati kandi uzajya urira ku meza yanjye. Aramubwira ngo jyewe ntumbi y'imbwa, umuprince umwami araguhamagaye akwisa igikomangoma, umwami araguhamagaye akwisa uw'agaciro, umwami araguhamagaye arakwiyegereje, wowe utangiye kwita intumbi y'imbwa. Ukipfobya, kuko burya ibikomere biguhindurira outlook, haba ku bantu, haba kuri wowe ubwawe no ku bintu. Ariko Yesu ashimwe, kuko araza agafata ibyo ngibyo, umutima ukomeretse ugutesha ibyiringiro, akavuga ati nagiye nuzuye none ndeyereye, mumveho. Ariko nshima Imana, kuko Rusi amaze kubona Bowazi, ba bagore bahinduye imvugo. Rusi yabyaye umwana bamwita Obedi, baravuga ati umva uyu mwana Naomi azakumara agahinda, azakumara intimba, azagushajisha neza, ibyiringiro biragaruka. Ngo Naomi aramutwara amushyira mu gituza, aravuga ngo ibyiringiro byanjye byagarutse. Haleluya. Dufite umwami ugarura ibyiringiro. Dufite umwami waje aza kudushaka, kandi aravuga ngo nge nishyizeho intimba zanyu, nishyiraho imibabaro yanyu. Noneho Bibiliya ikatubwira ngo nimumwikoreze amaganya yanyu yose, kuko yita kuri mwe. Haleluya. Dore icyo nkundira Yesu. Hari igihe njya nkunda kwigisha icyo kintu, nkabwira ni buriya ukuntu mbona Yesu. Hari igihe muza abantu bakura imyanda mu ngo y'imodoka ije, bagenda bakubita kuri gate ngo imodoka iraje, ngo umusore puberi, ngo imodoka iraje, umusore puberi. Hari ahantu Yesu yabwiye itorero rimwe, aravuga ngo dore mpagaze ku rugi, mpagaze kuri gate ndakomanga, ngo umuntu nakingura ndinjira. Dufite umwami udutwarira puberi. Umwami ufite puberi, ugenda avuga ngo nta umufite amaganya waba ari muri runo rugo ngo ayanzanire muyamutwaze. Haleluya. Kera twahungiye ibyumba twebwe, noneho tugeze ibyumba nkorana n'umuryango wa World Vision, hanyuma ariko umuryango nakoragamo mbere wa Ifesi ariyo ikorana na GBI, baza kumbona nyine. Buriya hari abantu bagira umunwa rero, niyo bageze no mu nkambi baravuga.
iyo hazaga abanyamakuru ba BBC baki kugiye navugaga icyongereza n'igifaransa byose bakaba bati mudushakire wa mugabo uvuga icyongereza n'igifaransa nakoranaga n'abakadabara PF mudushakire wa mugabo uvuga icyongereza azavugira impunzi haza nyine nkabivuga hari n'utuntu two duklip muzajya mubona nyine turi iyo ngiye ibyumba nyine ndimo kuvugira impunzi noneho ndi umusore nambaye amadarubindi ameze nka zantuza twahitaga paraburize noneho abantu bo muri uwo muryango nakoragamo wa ifesi baza kubona agaklipu ko kuri BBC baravuga ati burya Ntwane ntabwo yapfuye babwira ab'i Bugande twakoranaga bati ari ahantu mu nkambi ahantu hitwa ibyumba mujye mumushakisha baraza baranshakisha baranambona bansigira n'amadolari 300 numva mbaye umwami w'inkambi icyo gihe naravunjije nkuramo amashiringi y'i Bugande atagira umubare nuko kandi rero ubundi mu gihe nk'icyo nari narize isomo rikomeye burya iyo amagara yaterewe hejuru ngo buri muntu asamaye yewe nabonaga ukuntu abantu baba bigunze mbwira madamu nawe twari hamwe mu nkambi nawe maze uri twebwe twe kuzigunga aya mafaranga uzajya agira ikibazo niwe uyabiki uzajya agira ikibazo wabuze isabune ujye umugurira wabuze kimugurire hariya nta mpamvu yo kwigunga ibintu iby'isi twabiteye umugongo narinzi ko abantu bose babiteye umugongo noneho rero baraza baramubwira ati rero ifesi yatubwiye ngo tugushake nitukubona tukubwire ko nitusanga uhari koko bagutegurire itike we n'umugore n'umwana icyo gihe twari dufite umwana umwe muve muri iyo nkambi uze mujye mu Bwongereza wige hanyuma nibirangira uzagaruke ndatambwira madamu ibintu byatunganye ubu ngubu ariko Yesu ni igitangaza koko aratwibutsa hano mu nkamba arahadukuye nimugoroba rero nageraga ahantu nasengeraga ngiye gusenga na mwami Yesu wakoze rwose arambwira ngo nakoze iki kiriya rwose ninde wakubwiye ko ugiye mu Bwongereza gumaha ntaho uzajya yewe ndakubwiye ngo niba unyumvira guma ahangaha ubabarane na bene wanyu nzajya nkubwira icyo ukora turahagumye rero bibwiye madamu nyine hanyuma arihangana turakomera kandi ubuzima ntibwari bumworoheye kuko buriya mbabwira ikintu Yesu hari ijambo yavuze ngo abazaba batwite n'abagore bazaba bonsa madamu yaratwite inda ntoya niba hari ikintu kibi cyamvunaga umutima no kubona umugore wanjye adashobora kurya kuko twaryaga impungure na bwa bushyimbo bwitwa rantiye mu nkambi kandi we bikamunanira yewe nabiriye rwose ngira n'ukuntu yewe nzi kwiyadabuta mu nkambi nari mfite ubuzima bwiza bitabaho nkajya nirwa mbabajwe n'umugore wanjye gusa kandi tutari bunicare ngo tuganire turi ahantu turi mu nkambi turi abantu 27 mu kumba gatoya abagabo bihirika hamwe bakajya imbo gusinzira abandi reka ne kubisubiramo none Yesu arambujije kugenda nuko turahaguma noneho iby'inkambi birangiye tugiye gutana ngo numva rero Yesu kuwambujije kugenda wangumishije hano ngo nkora iki arambwira ngo rero ubu nibwo akazi kawe kagiye gutangira genda umbwirira aba bantu ko ibyiringiro byabo biri mu musaraba genda ubabwire ko nzabababarira kandi ubabwire ko nzabomora nkabakiza ibikomere byabo ubwo butumwa twara rero buriya yewe iyo ngize emosiyo nyinshi njya mbwira abantu ntuzamvugishe iyo narakaye ngira vocabulaire sinzi ahantu iva ushobora kuvuga amagambo ndakaye amagambo akakaye ukagira ngo dictionnaire yose y'amagambo akomeye nayimize ariko nk'uko iyo nagize emosiyo nyinshi nshobora no kuririmba nshobora no kubwiriza iyo nshaka kubwiriza cyane umuntu nkareye emosiyo iyo nagize emosiyo nkicara ahantu nkareka emosiyo zikabanza zigatotomba zigatogota nshobora kubwiriza mwese mukarira kubera ko bihita bizamuka igihe rero naricaye numva ntangiye kuririmba numva nta nubwo ari na bya za ndirimbo nk'izo ba Aloys bajya bakompoza nyine
zikajya mu majwi bakaririmba. Hari ibintu buryo uririmba ukajya wumva nyine ari ibiririmbo byawe, ariko muri ino minsi sinzi impamvu byagarutse, nsigaye numva nshaka kuririmbira abantu. Reka mbaririmbira hanyuma nsoze. Mbaririmbira iyo ndirimbo hanyuma nindangiza, kuko ibyo nababwiraga sindi bakerereze, n'ubundi hari igihe buriya bancanze bamvangiye byidurumbatanije, ariko buriya hari n'igihe Imana ibikora ibishaka, kuko hari ibindi ishaka gukora. Ndashaka gusengera abantu, reka mbanze mbaririmbire n'ubundi, kuko nayo ni invitation, kandi iyo ndirimbo nyine iravuga ngo, kanumve ko ijwi ryanjye riri bunkunde ko niriwe mvuga. Sanga umwami Yesu agukiza agahinda, by'umubwira byose azajya kuruhura, aragukunda aragushaka kandi umva ubariho arakomanga, aragukunda aragushaka kandi umva ubariho arakomanga. Ufite abantu bakomerekeje umutima wawe, wagerageje kubababarira birakunanira, egera Yesu bimubwire n'urwango narwo araruruhura, egera Yesu bimubwire n'intimba nazo araziruhura. Sanga umwami Yesu agukiza agahinda, by'umubwira byose azajya kuruhura, aragukunda aragushaka kandi umva ubariho arakomanga, aragukunda aragushaka kandi umva ubariho arakomanga. Wanyuze mu ntambara zashegesha umutima wawe, wibuka ibyo wabonye ishavu rikakubuza gusinzira, egera Yesu bimubwire n'ishavu naryo arariruhura, egera Yesu bimubwire n'ishavu naryo arariruhura. Sanga umwami Yesu agukiza agahinda, by'umubwira byose azajya kuruhura, aragukunda aragushaka kandi umva ubariho arakomanga, aragukunda aragushaka kandi umva ubariho arakomanga. Wibaza ibibazo byinshi ku buzima bwawe, utekereje uko ejo uzamera hakakubera urujijo, egera Yesu bimubwire n'ejo nzamera ntarayiruhura, egera Yesu bimubwire n'ejo nzamera ntarayiruhura. Sanga umwami Yesu
kizagahinda byumubwira byose azajya kuruhura aragukunda aragushaka kandi umva bari warakomanga aragukunda aragushaka kandi umva bari warakomanga aragukunda aragushaka kandi umva bari warakomanga. Wenda wicayemo kuri uyu mugoroba, iyo ugeze muri iyi minsi agahinda karongera kakakwihererana, kakakubuza gusinzira, kakakubuza kurya, kakakubuza amahwemo, ariko Yesu arimo arakomanga, ari kuri gate yiteguye kukuruhura. Ntabwo nzi uko ndi bubikore, ntabwo ndi bubabwire ngo nimuze hano imbere, si ngombwa, ariko niba ari umuco ntacyo bibabangamiyeho, ndashaka gusengera abantu. Umuntu wumva avuga ati iyi message wongeyeho n'ibyo Aloys yatubwiye na Liliane, ushobora kwibonamo, ariko icyangombwa nicyo Yesu akora mu buzima bwawe. Tambuka uze hano tugusengere. Waba yicaye mwana avuga ati rwose ndumva uyu munsi ari wo munsi wanjye wo kuruhuka, ndumva ari wo munsi wanjye wo kubwira Yesu, nkabwira ngo Yesu ibyanjye bifate, nduhura, ndarushye, nduhura, ndambiwe kuryama sinsinzire, ndambiwe guteka najya kurya bikanga kubera ibyo nanyuzemo nibuka, ndambiwe kumva amajwi, ndambiwe guhumiriza nkabona imihoro, ndambiwe kugenda nkumva amafirimbi, ndambiwe. Rambura ikiganza cyawe nkorera igitangaza, utambuke uze hano, ntugire ubwoba, nta soni, nta cyaha wakoze, ariko tambuka uze. Aragukunda aragushaka kandi umva bari barakomanga aragukunda aragushaka kandi umva bari barakomanga. Reka nsabe, ndabona dufite bene data benshi, mwegere buri muntu wese uri hano, umurambikeho ibiganza, buri muntu agira umuntu umurambikaho ikiganza. Jyewe ndasengera bose, kandi n'abasigayemo bicaye, kuko rimwe na rimwe umuntu avuga ati ntabwo nshaka kujya hariya imbere, ariko urabizi neza yuko umwami Yesu ikiganza yashyize ku musaraba ku bwawe nicyo arambura akagukoraho, nicyo arambura akaguhindurira byose. Dusenge Imana. Maze ibindushya byose ndabimukorera, nta wundi utari Yesu wabyihanganira, ndamwegera njyahwari, ndushye ntentebutse, ndagenda mpawe intege, sindishirijwe be n'ukwamaganya yanjye, nyakurwaho nawe, duhukira muri we, amahoro. Mwami Yesu,
wari ubizi ko iyi si izaturushya, wari ubizi ko iyi si izadukomeretsa, wari ubizi yuko tuzaba mu isi y'ubuhemu, tuzaba mu isi y'abagome, tuzaba mu isi y'abicanyi, tuzaba mu isi y'abambuzi. Uraza nawe winjiramo, uca mu nda y'umugore, uvuka nk'uko tuvuka, uba mu bukene bw'umuryango ukennye, uba imfubyi kuko tutabona Yosefu igihe wari umaze kuba umusore, wangwa n'abantu wakundaga, uhemukirwa n'abo wagiriwe neza, bakwitura kukumanika ku musaraba bagucishije bugufi bakwambitse ubusa. Ariko urangije Mwami Yesu uhagaze ku musaraba urabareba, uravuga ngo Data ubabarire ko batazi icyo bakora. Kuko nicyo cyakuzanye ku isi kugira ngo turuhure, nicyo cyakuzanye ku isi kugira ngo twikorere imitwaro. Ureba abantu bapfukamye imbere yawe, buri muntu wese afite ikimupfukamishije aha ngaha, buri wese afite ikimunanije, buri wese afite ikimuruhije. Mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo, ndacecekesha amajwi yose bajya bumva, ndacecekesha Mwami ijwi ribaca intege, ndacecekesha Mwami Imana ibintu byose, ibyo bahumiriza bakabona guhera uyu munsi. Nibahumiriza bajye babona umucyo wawe, nibahumiriza bajye babona umunezero, nibahumiriza bajye babona ibyiza, nibaryama bajye basinzira. Mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo, nsengeye umuntu uri hano muri iri teraniro, bamwe bapfukamye hano imbere yacu ariko barahari bicayemo batahagurutse, ariko baryama ntibasinzire, bakarara bigaragura, bagahindukira, bakajya iburyo, bakareba ibumoso, bakeneye kuruhuka. Mana, uyu mugoroba ukora igitangaza. Hari n'abarimo kudukurikirira kure, buri muntu wese ufite ibimubujije amahoro, buri muntu wese ufite ibimubujije gusinzira, buri muntu wese ufite ibimubujije gutekereza neza, uyu mugoroba Mwami urambure cya kiganza washyize ku musaraba, ukore kuri buri muntu, umuhumurize, umwiyegereze, umufatire ku mutima wawe. Mwami ukize ibikomere byabo, wo muri intimba zabo, imbaraga zawe zibikore zibisohoze. Uri umwami mwiza, uri umwami watubabarijwe, ibyo tubabazwa byose warabisogongeye. Umugaragu wawe byandika neza, aravuga ngo ntabwo dufite umutambyi mukuru udashobora kubabarana natwe, ngo kuko yageragejwe muri byose uretse yuko atakoze icyaha. Aba bantu bose Mwami bagenderere, abapfukamye hano imbere bagenderere, n'abasigaye bicaye mu iteraniro bagenderere. Reka amarira yabo, waravuze ngo nzahanagura amarira yabo. Uyu mugoroba uhanagura amarira yose, uyu mugoroba ukureho intimba zose, uyu mugoroba ukureho imibabaro yose, uyu mugoroba ukureho na za turoma zasigaye inyuma. Womora ubwoko bwawe bukize Mwami, kandi ntubikorera abangaba bonyine. Iki gihugu cyose cyuzuye inkomere, abantu benshi barakomeretse, bamwe barakomeretse mu gihe cya jenoside, nabo dufite benshi, abandi barimo barakomerekera mu ngo zabo, abandi barimo barakomerekera ahantu hose. Ariko turasenze Mana ngo urambure icyo kiganza cyakomeretse ku bwacu, wo muri intimba z'ubwoko bwawe, wo muri imitima y'Abanyarwanda, ukora ibitangaza hagati muri twe Mana. Kandi uha umugisha itorero ryoruganiza umwanya nk'uyu nguyu. Apotre ujye umuha umugisha, ujye umwongerera imbaraga, ujye umwongerera uburinzi bwawe, ujye umwongerera amavuta, kugira ngo uyu murimo ukomeze gukorwa kandi waguke mu by'ukuri. Umva gusenga tugusenze kuri uyu mugoroba, aba bantu tubashyize mu biganza byawe. Ntabwo turi baherekeze mu ngo zabo, ntabwo turi burarane nabo, ariko icyo nsengeye ni kimwe, nuko ibyo bajyaga babona, ibyababuzaga gusinzira, ibyababuzaga amahwemo, ibyababuzaga gutuza, bikurweho mu izina ryawe. Igicu cyeyuke, ugisimbuze igicu cy'umwuka. Imbaraga zawe zikorere mu buzima bwabo, ubahe umugisha kandi ubahe mwinshi, ubahe ibyiringiro kandi ubakomeze. Kore mu izina ryawe mbasabiye Mwami wacu Yesu Kristo, amen.